None se kumubaze ubiye sibyo nyine kiragarara rwose ngomba cyatsi ibintu nabandi bose kikaba kirekire se wawe randitse none ubushize ejo bundi muri kirya cyumweru merutse kujya koga ndikumwe n'ishitsi muri piscine apana mu rugo muri piscine kwa kundi nyine ukura gaswime ugiye mu mazi niyambitse ngo ubukabutura he ndebye ukuntu abandi badada bari kwiyambura kwa kundi bajyamo n'udukariso n'udusiya ibintu bidaho nyine yambaye ikabutura singiye kubikora isume yaraguye amabya ajya mu kire. Hello guys, mwongeye kwirirwaho neza, nizere ko mwagize ibihe byiza. Gusa muri kumbona, ariko muri kumbona. Izuba rimeze nabi, niyo mpamvu umuntu yashyizemo akagofero ntabwo biba byoroshye. So rero nizere ko mwagize ibihe byiza, aho muri hose muri kumva ko turi mu muhanda, turi mu makaritsiye. Narababwiye uti ubu noneho ni show nshyashya zitandukanye, kujya gusura abantu, kujya gushaka abantu batandukanye. Ya, hagatangwa mbaze mbifurize umwaka mushya muhire. Uri mwese uzababere mwiza, uzababere w'ibitangaza, uw'ibyishimo n'amahirwe, kandi wawutangiye nabi yangane niko bigenda. Ntabwo hano duhora twishimye, ejo bizagenda neza. So no murambona umunsi iyi minsi ukuntu yiyambitse nk'agatini. Ewana umukubise umugeri nawe. So rero mufitiye umutumirwa w'uyu munsi guys. Ibintu mbafitiye munsi muratungurwa gusa, murumva dore ko mwavuze ngo ndababeshye. Uyu munsi mbafitiye surprise, ni show ya surprise, ni umuntu navuga w'igitangaza. So keep watching, kora subscribe kandi nturambirwe, ubundi ukurikirane show yacu. Turabakunda cyane. Yeah. Amakuru mukobwa. Makuru ni meza. Aho se buriya kwita umukobwa, si ndakwita umuhungu, ndakwita umukobwa. Ndivuge gute? Mese byago chance. Byanchance. So rero mu gutangira ikiganiro tujye tubanze twibwire abafana bacu ngiye baranzi basanzwe bamenyereye. So ariko uvuge cyane, wowe bakwita nde, utuye he? Ishimwe Olivier. Amazina yanjye nitwa Ishimwe Olivier, ntuye hano kicukiro. Subiramo amazina yawe. Basi yavugiye nyine umuntu nitwa Ishimwe Olivier. So guys, twishimye Olivier. Nimba hari ikintu cyarariye kucyakira kugeza na n'ubu. So basobanura abantu ukuntu nge nawe twahuye to. Uburyo twahuyemo ni birebire. So nyine narakubonye ndeba ukuntu usura abantu baganiriza, numva nyine nkwiyumvishemo bitewe n'ikibazo nari maranye igihe, nifuza ko nakikuganiriza ukangira inama. So guys, yitwa Ishimwe Olivier. Ishimwe Olivier rero nk'uko yabibwiye muri phone yanjye yo bundi mereka nyigwa ngo umfashe, harimo na record namufashe ampamagara ubundi ari kumbwira ibintu bitandukanye, ndavuga utaho nda recording kandi yuko ntifite nyibumvishe ngehera. Ejo na forma se phone nayo nibagiwe. So uyu mukobwa yarampamagaye waze kuri YouTube yabari ari mero zanjye, arambwira uti bite ni byiza, nitwa Olivier. Hari humva n'umukobwa ndavuga ari Olivier kandi mvuga nk'abakobwa, arambwira uti tuzagara niduhura nyine anyuriramo muri make. So rero nje tujye kuganira hano uyu munsi, gusa reka mvuge ukuntu wambwiye. Sibyo yego, yarambwiye uti ndi umukobwa fizikali ariko mfite igitsina gaho, mfite imboro kandi imboro nini ihagarara nk'izindi zose. Nicyo kintu cya mbere yambwiye, ngira ngo ni joke. Niyo mpamvu twaje ahangaha rero. Olivier amakuru. Amakuru ni meza. Ariko kangusaba akantu gato, haguruka byibuze abantu bakurebe. Indukira ari inyuma. Ndakeka bambonye. Ya, icyo yari ari tuganira. Ese ko mbona utuje cyane, byagenze gute? Ntabwo ushimye, ndabona ntabwo ushyushye, ntabwo kuraje, byagenze bite? Cyane ko bemeza ahubwo bimaze igihe ngiye narabimenyere ndiyakira. Se wakishima gute? Ntabwo njye njya mu bakobwa bagenzi banjye, mbese mba niyigunze meze nk'aho nagira inshuti cyangwa abavandimwe. Kubera ukuntu ndagira ngo umbwize ukuri, nzi bisa kugira umuntu udukurikiye asobanukirwe icyo dushaka kuvuga.
ubu none hado sinzi rimba abantu ari kukubona neza guys aya na amabere ndanayakora afite amabere afite amataye ni namwiza ndetse Olivier mbwire mama wawe ubona n'ababyeyi bana n'ababyeyi rwose hano buri munsi barimo harimo umwe undi yagiye ufite imyaka ingahe ufite 23 Sinjye 23 ya wavutse ubwo muri bibiri yes okay none se kankubaze muri wowe iyo wiyumvise ukuntu umeze urugero waravuze ngo ufite igitsina cy'umuhungu yego neza gutya nyine igitsina neza kirahagarara nk'izindi zose nama cyane neza kankubaze umbwize ukuri uri se ekuba Asi bintu no kugera nubwa mbere mu buzima bwanjye. Benzi ko ibyo bintu ngo bibo ariko guys, uzi ndagiye mu bazi. Okay, wari waryama naho mu mukobwa. Ndabigerageza nyine. Bwa mbere nyine nakundanye n'umukobwa. Nabonye umukobwa ndamukunda tujya mu rukundo nk'uko umuhungu n'umukobwa barujyamo. Nyine bese ubwo ninde wateresa undi kujya kundanye n'uwo mukobwa. Nyine nje na natangiye mukoraho bimwumvisha urabizi kuna bajama nyine batereta urumudada nyine ugahitugwamo naragerageje nyine kuko nayo nzi ko hazi igitsina cyanjye ari cy'abagabo ntago umuntu azareba isura ngo ngumeze nicare ngo ntegereje ko azaza kanireta kandi nge nzi ko hasi ndi umugabo naragerageje kuba hasi umva uri umugabo igitsina n'igitsina gabo wowe ubwawe muri mind yawe ibyiyumviro byawe nyine wumva urumugabo nyine usibye kuba se ari yabagabo ubundi bindi bisanzwe nyine mba meze nk'umukobwa ibyiyumviro kandi bakobwa bitwara byose ndiyambarira ama ndi makia bisanzwe sibye nyine hasi hashe icyo kibazo mbega muri make umuntu utanzi nago ibyo bintu yapfa kubyemera cyane n'ubwo yabitinda yeah guys rero biragoye cyane biragoye kubyumvisha nawe ubwawe biragoye kugira ngo ubyumve ariko niyo mpamvu tuba turanga kugira tugiye turashakira inkuru nyinshi zitandukanye ibintu byinshi bitandukanye so none se Olivier kankubaze wavuze ngo uba wigunze ngo uba wumva ufite irungu uba bivuze ugendeye kuki ese nta nshuti ugira ntaba nyine muri make ubuzima bwawe ubundi bumeze gute muri sosiyete n'abandi bantu nyine hari abadatwiganye nyine bamaze kumenya ibyanjye bagiye mu makaritsiye bakagenda bavuga nyine uko neye nacyo bakamvuga nyine nanjye nkumva bineye ipfunwe nkumva nta muntu cyangwa ese ubwo bavugaga gute ku kintu cyagutera ipfunwe ni iki ni ukuntu bavugaga ati dore umukobwa ufite igitsina nk'icy'abahungu kandi ari umukobwa ibintu nk'ibyo bakongeramo n'andi magambo nyine ikiganiro kikaba kirekire muri karitsiye ugasanga nizo stori zihari nkaguma mu nzu nkumva sicaga gusohoka nkumva nigunze none se kakubaze buriya nk'iyo umuhungu aje kubu ntabwo abo bagiraza kugutereta bazi kuri umukobwa yambara untere sitori basumara amatsiko baraza ariko nyine gusa baza ni babandi baba bari aho bavuga ati kanshi umusuze twariganye twakuranye ibintu nk'ibyo njye wowe ucaka cyabo nkunze ntabwo mbabona so guys rero nkuko Olivier yarabitubwiye ngira ngo muramubona ni mwiza ku isura afite amaguru meza ndetse yambaye neza yambaye n'urukweto ruhenze cyane so Olivier ngo uzakabazo gatoya yego mbaza urukweto rubuze angahe urukweto rw'aramenzi barumbwiye yezu rukweto zose naguze urukweto rw'aramenzi waruguze angahe naruguze 50,000 by'amanyarwanda wowe uguze 50,000 50 ku rukweto rw'abakobwa n'amafaranga menshi cyane ku cy'inkweto zacu ntago zenda cyane nk'abazungu nk'abahungu nari inyamari y'amamu hanyuma ikanzu ikanzu nayo iguze 30 ubwo ni 80,000 ubu noneho wambaye kabisa imisatsi yabyo na bisanzwe atubare ko wambaye kuko ijana ko rirenga ijana rirenga kubera ko imisatsi kuyigura no kuyisuka nabyo ntayandi mafaranga rwose shaka umeze neza ntabwo uri umukobwa uciriritse so none se Olivier ndagira ngo unsobanurire ku kibazo cy'amatsiko
tugitangira ukinamamagara kuri phone wambwiye ko ubuzima bugukomereye ubuzima ngo burakugora tuzakugira inama. So guys, namwe nk'abafana bacu tuvuga ibintu bijyanye na se tukavuga ukuntu bategura abagore tukavuga ukuntu bategura abagabo tukigisha ariyo mpamvu yavuze uti ungira inama gufata umwanzuro nk'uyu ukaza kuri kamera kuvuga ibijyanye n'ubuzima bwawe ntago babyoroshye ariko urumva mutugira inama namwe nawe dukurikiye wowe wabigenza ute fatura gutyo wenda tuvuge witwa Eric Eric barago Eric reba ukuntu meze reba ukuntu wambaye agashati ufunzemo neza ariko wenda ufite igitsina cy'umugore ibaza ukuntu nyine barahari abantu bameze gutyo bagiye mbabona n'ahandi niko rero uyu ameze yitwa Olivia ariko isura wagiye ni ka Anita ni ka Benita niyo mpamvu rero tushaka mutugira inama ese azabaho wenyine so ndagiye dusobanurire unabwira ukuntu ubuzima bukugoye ntago babyumva ahubwo ntibangira inama kabisa babyumva badusobanuye neza ese bukugora gute kubana n'abantu se gushaka umukunzi se mbese muri make ari njye njya mu nshuti zanjye sikamunga zikanyamagana nyine njye mbacika ko duciringa bisanzwe nyine inshuti zawe nk'izihe yaba abakobwa cyangwa abahungu tuganire bisanzwe nyine nk'uko abandi babayeho nyine abandi bakamunga ngisubundi wowe uteye gutya na gutya kuko nyine harimo abanzi ntabwo byo nabitindaho njye numvaga ko kubera abanzi tuzaganira bakanyiyumvamo nk'abahungu tukaganira nyine bakiyakira nanjye bakanyakira ahubwo nibo babaye aba mbere mu kunyamagana nyine yabavuga ati ntabwo uri umuhungu ntabwo babyumva suri umuhungu suri umukobwa babuze nyine icyo ndicyo muri make none se kankubaza buri gihe ikibazo cy'amatsiko wowe ku giti cyawe wiyumva gute wumva uri umukobwa ukeneye umuhungu uza kugutereta cyangwa wumva ukeneye umukobwa uza akakubera umusheri cyangwa umugore numva nkeneye umukobwa umukeneye umukobwa umukobwa tukaba abasheri nyine nk'abandi bose mba numva ko binakomeje twanibanira umugore n'umugabo akakubera umugore none se kankubaze olivier sibyo nyine kiragarara rwose nkumva nshatse ibintu nk'abandi bose kikaba kirekire wahora n'iki noneho ubushize ejo bundi muri kiriya cyumweru mperutse kujya koga ndi kumwe muri pisine apana mu rugo muri pisine kwa kundi nyine ukura agaswime ugiye mu mazi niyambitse ngo ubukabutura he ndebye ukuntu abandi badada bari kwiyambura kwa kundi bajyamo n'udukariso n'udusiya ibintu biri aho nyine singiye kubikora isume yaraguye amabya ajya mu kirere so guys rero hari abaganga baradukurikiye reka mujye munadusobanurira ku byerekeranye n'ibintu mudusobanurire komeza untere sitori rero icyo gihe ujya muri pisine nyine barasetse induru ziravuga ati turashize murebe uriya muntu ukuntu ateye bavuga ko murebe uriya mukobwa cyangwa murebe uriya muhungu buri wese yabuze uburyo amvugamo hari abavugaga abakobwa abahungu mbese buri wese yavugaga uko bije cyangwa ukabyumva nyine numva ngize isoni ikimwaro kiranyica mpita niheba kurushaho kandi ugasanga ufite igitsina kinini ni kinini hari uko nigeze kubona n'amapronoun nabonye mbona hari ukuntu umuntu aba afite igitsina cy'umugabo ariko umuntu afitemo n'akantu k'agatsina k'umukobwa karimo katsina hasi ni amabyana byo kuvuga ngo hasi ngo ni umukobwa ibiki n'ibiki wapi ubuse mba narihembye nyine nanjye kwiyakira byaranze ibaza ariko werekane guseka ntabwo mvuga ngo cyaka umukobwa dukundana ariko tunakora ubukwe ariko namugera imbere ntabyo ubwo si ibyo bintu we wabisobanura gute ndetse ikaba wasi kese amatsi nta muhungu uraza kuguteta ariko wese n'umukobwa icecekere ari ngenda ko reba none ukuntu wambaye reba nk'urugero y'umutsi ko nawe reba gakanza gakweto reba ariko rero niwe bitera nti kuko utambara ngo kubitamo none se ko ibyiyumviro byanjye ari ibya gikwa gusa ibya sin meze nk'umugabo nabigenza gute kereka wenda hose y'imana iza kuhagira kigabo nagize ni kubitamo n'igipantaro ibintu nk'ibyo bose iyo ukoze ubona bitavamo ndabyambara ntibinambere rwose se kuki yabigenje gutya rwose amabere buriya ndebera
ariko hasi ufite imboro n'amabya kandi uri umukobwa nawe ibaze genda babaye naje ngo mungire inama risiko kubaze ibi bintu byanjye no kuryama n'andi bakobwa ubu basoze kubikora neza tu yego ubwo se nawe nyifite bikanane nzije kunyaza wewe kari kininira urumva gukubita byaka. So guys rero ikintu dukeneye ni inama yawe ese wowe abuzi bafite kino kibazo bayeho gute urabona noneho mu gihugu cyacu hari n'ibintu bitagaragara neza ubutinganyi ibintu nk'ibyo kandi noneho ubwo kuko ari umukobwa yari kumwe n'undi mukobwa abantu babura abantu barabatinya yari kumwe n'umuhungu nabwo sitira barabatinya abantu babayeho gutya bameze bate mubagira ihe nama mutubwiye ngera nzi nta nama namugira gusa icyo nzi ngiye nk'umuntu ukunda kwishima ngiye nama nakugira kuri ibi bintu navuga uti uzashaka umukobwa kuko niwe aho wasira ese umuhungu wasira he cyangwa yasira nzamukora yese bityo wowe umwere ukuntu neye kugira ngo mbone umukobwa nyine tubana nyiyumvemo biba bigoye ese ubona ko ku kazi ukora bagufata gute babona uri umuhungu cyangwa bazi ko umukobwa ku kazi ko ntabwo nakirirwa mbabwira ibyanjye kuko abenshi dukorana ni abahungu ariko babona uri umukobwa bakorana babona ndi umukobwa kuko nta n'umwe mba naganirije ibyanjye ko n'ubu sinabibabwira ngo bagire icyo bamfashe ko n'undi ni abahungu bagenzi bange isuku nta muri bo ntabajya bagutera mba nanjye nigize ishaza kubera ukuntu nzi ukuntu ne mba ari kuryinyo nabirakariye rwose ubuse wajya kuyabonesha nk'uko abadada biyabonesha ku bajama kandi uzi ko nawe uri umugabo agusabuganye ni umujama ku mujama se konsitudire wambwiye ngo washatse kubiproposa nifuza ko twabana gusa nyine wabo bazanye makantu k'agatotsi uwo mukobwa mwarakomezanyije byagenze umukobwa rero mubwira ko nshaka kumuproposa tugakora ubukwe ngiye nawe tukabana navuze ati dore ujya uza kunsura mu rugo inyuma ugaragara nk'umukobwa biraza kuntwara umwanya ngo mbyumvishe mu rugo nambwiye ase mfite amafaranga ubukwe twazajya kugukorera ahantu kure iwanyu bakazabimenya nyuma kuko nubibabwira ntabwo bari bubyemere ntabwo aravuga ati ngewe nta kibazo kanze kuza kubwira musaza wanjye wenda nitwigendera wazabasha kumfasha kubyumvisha ababyeyi nambwiye ati okay sawa mwari ibyo arabikora aza kumbwira ukuntu nyine musaza we yavuze ngo yumvishe mama atabyumva ngo ariko ise ngo kuko ngo hari igihugu ngo yakoreragamo ngo cyabagamo abantu benshi nyine bateye nkanjye ngo we yumvaga ngo nta n'impamvu ahubwo ari byiza kuba nifuje kuba twana abana tugakora ubukwe
nta kibazo kuko yabutanye n'umubyeyi we mama ye nyine ntiyabyumva tuba tubisubitse nyine turigenda tujya kuryoshya ndetse ubwo mukobwa muheruka araryaye twumva ejo nijoro hari umunsi turi zingahe umunsi ndabona tujya kizirindwi siko afite anniversaire byari umunsi oya ejo tariki umunani ndumva afite anniversaire uko mbyibuka nubwo nabyibuka neza ariko nka 50% ahubwo uyu munsi nifuzaga ko ibyo namubwiye nabikora buriya sitwajyana ndashaka kumuproposa ntago abizi nyine nkamutunga urashaka kumuproposa bwa kabiri ndakeka atabyanga ko ubwa mbere nyine cyamuciye intege n'ababyeyi ko yarebaga kwiteranya n'umuryango kubera umugabo wowe wabonaga gukunda nawe arankunda kuko ibyinshi mfite nubwo ngaragara nk'umukobwa nibyo akunda nkeka ko ari nayo mpamvu zisatu kiri kumwe ndashaka yongere kwiyibundangamuntu yawe yego kwariho ishimwe Olivier nge ndashaka kuyiyereka so guys rero ndabakunda cyane nongere mbifurize na none umwaka mushya mbasezera rero dukeneye ibitekerezo byanyu ahangange ntacyo nakora dukeneye ibitekerezo byanyu ngena no gufite inama yo kumugira uretse gusa kuvuga uti nita ku byishimo byanjye niyo mpamvu namugira inama nawe akita kubimushimisha nimba afite imboro akeneye igitsina cy'umukobwa yishyiramo bakundane ubwo nimba hari umuryango umeze gutyo ufite igitsina cy'abagore ubwo nyine sinzi ukuntu byazagenda ahubwo babahaye n'akanimero kanjye ariko buriya reka tuzitire reka tuzitire yariya proposal wamugana asanga Jennifer azanagukatira wabimenye nanone byashoboka so guys rero ndabakunda cyane kandi ibiganiro ndakagaruka kora subscribe ariko nk'uko ikosa ryo kugenda udasize comment.